Kantu, buri tuntu, buri nguni, buri funi mwasi hamwe. Amafaranga yanjye mwandiye, mumbeshye ngo mufite YouTube channel ngigurishwa kandi iri monetize. Mwanze ko dukora ibintu byacu mu ibanga. Reka noneho tubishyire ku magaragaro mwasi hamwe, reka tubibwire abantu ubundi ukuntu byagenze. Izi si ebyiri zari ziri gukora ikiganiro, zivuga ko zifite ngo YouTube channel kandi iri monetize, kandi ngo byayitangira ku mafaranga make. Bino bisiha nuko nanjye ukunda iyi game kubi, nkumva ko ngiye kwinjirira ikibuga mfite YouTube channel iri monetize. Bahera ku bihumbi byinshi cyane, ndamanura tujya ku mafaranga make ashoboka, binyemeza ko ngo bagiye kuyimera make, ngo mu kumfasha, ngo mu buryo bwo kumfasha. Byaheze ko izi si ari isi ya nka n'isi ya rusahuzi, izi nkaritasi. Nuko ndohereza amafaranga, zimbwira ngo ziri gukuramo email yazo na password y'iyo channel, nanjye ngo zinshyiremo iyanjye, imyirondoro yose ndayitanga, ariko zinyumvira ubusa zino siha. Agato karakurasha, uba gato karakuze, ukandagira agahungu ntaho nyora. Ubu mfite uruvugiro mwasi hamwe, sinkirambirije no kuri izo channel z'ubushiti ngo ni monetize. Monetize iki se? Buri kantu, buri nguni, iki se? Nzavumba gusa. Umuntu mushyashya wese uje muri iyo game, uje muri iyi game yo kuri YouTube, ni gutyo mumwakira, ni gutyo mumwakira. Udufaranga dukeya tw'umukene yabonye, yakubise inzu ibipfunsi, yagurishije ibitagurishwa, yakoze ibidakorwa, natwo mukatwabuza mwasi hamwe. Mwankaritasi sha, ndaje byose byose noneho tubishyire hanze. Mwanze ko dukemura ibintu byacu ku mugaragaro, reka noneho mbishyire ku mugaragaro. Mwanze ko tubikemura mu ibanga. Ubu se mwakwirengagiza ibiceri dese narengeje ku bihumbi byinshi cyane bitagira ingano, dese zo kugura amafege, amatabi mwatumaguje, amafege mwari murimo gutumaguza? Mvuge n'ahantu turi Nyamirambo mwasi hamwe, mwaje muvuye Kicukiro mugenge. Ariko sha, agato karakura, agato karakuze. Mfite uruvugiro rwo kuvugiraho. Si burya si buno, burya si buno. Uwahekwaga uba ari kwigenza, uba ari kwigenza se, uba ari kwigenza mwasi hamwe, uba ari kwigenza, uba ari kwigenza.